Yes, tugwa yuka kurikira gahunda za BTN TV zigiye zitandukanye uyu munsi rero n'umuntu wisanzwe kwa gatanu kuva ku isaha isa saa kujya ku isaha isa munani tuba turi mu kiganiro Sports Zone. Sports Zone nk'ibisanzwe rero ni ikiganiro kiba kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu kuva ku isaha isa saa kujya ku isaha isa munani mu gihe kwa gatandatu aba ari ikiganiro kiba kuva ku isaha isa tatu kugera ku isaha isa tanu za mu gitondo tuganira ku makuru y'imikino amwe n'amwe agiye atandukanye ariko nk'ibisanzwe rero tuba dufite amakuru y'imikino agiye atandukanye akenshi nka kino kiganiro iyo utagikurikiye kuri BTN ushobora kuba wanagisanga kuri YouTube channel cyangwa se n'ahandi agiye atandukanye kuri YouTube channel ushobora kuba wakiyasanga ukasanga kuri BTN TV Rwanda cyo kimwe nuko n'andi makuru agiye atandukanye ushobora kuba wagenda ubona ku mbuga nkoranyambaga zacu ushobora kuba wagenda uyabona kuri Facebook, Instagram ndetse na TikTok. Facebook rero twitwa BTN TV Rwanda cyo kimwe nuko kuri Twitter naho twitwa BTN TV Rwanda kuri Instagram twitwa BTN TV 250 kandi kuri TikTok twitwa BTN TV Rwanda. Hanyuma rero n'ubundi nk'ibisanzwe tutubuze kugenda tugana ku makuru y'imikino agiye atandukanye mu kigano Sports Zone tugana ku makuru y'imikino agiye atandukanye ariko kandi tukabagira n'igihe tuba dufite abatumirwa agiye batandukanye batubwira ibyamamare bitandukanye ejo n'ejo bundi nimubona umuhanzi ntibizabatungure ko afite ekipa fana cyangwa se yaraciye n'umupira akaza kubireka nimubona umukinnyi wa sinema nabyo ntibizabatungure ariko uyu munsi njyewe Serge Kayitare ndetse na Mihigo Saddam dufite umutumirwa ariko banze na Kiyosa Saddam umeze neza mizi fresh sana cyane rwose wa gatanu bari ibindi bindi Juma Mubaraka by the way sante sana rwose hanyuma ubwo nakubizere ko wa gatanu no munsi hari icyo uribuze gukora kindi wa gatanu kandi ndabasha kubita hirya no hino ndebe ko uyu munsi byibuze n'iki n'iki cyangwa tubishyire rero saa tatu kuri UEFA Champions League ya ngeze muri bintu by'ijoro Champions League zaba Champions League ubwo ni mu kanya tuvuye hano Hmm. Hanyuma nubwa mbere ugeze muri muri studio za BTN eh nubwa mbere nahagera nubwa mbere ugeze muri studio za televiziyo muri rusange wenda izindi televiziyo akeka nibwo bwa mbere nubwa mbere rero tuguhaye ikaze rwose biri kuri utubwire nta kibazo murakoze cyane hanyuma rero Frodo wari n'umukinnyi w'ikipe ya Kiyovu Sport reka mbibabwira ariko nubwo yabuze kuduha background iyo ariko n'umukinnyi w'ikipe ya Kiyovu Sport umwe mu bakinnyi bitwaye neza uno mwaka muri mediane y'ikipe ya Kiyovu Sport ubwo urumva ko hari byinshi ari buze kugenda atuganiriza hanyuma rero n'umundi tunatangira twihuse Sada ko tangiye twihuse cyane tuzi tunaha ikaze mugira neza Frodoir atangira ubundi atwibwira Frodoir umuntu ushobora kubona mu kibuga uri muri mediane uri imbere ya Picu na Bedi ariko wanavuga ati ubundi Frodoir abari inyuma kuzikura ibyo ubu uri inyuma ya Bedi na Picu bamfata ubwo ngo hari abantu bakubona bavuga ati sunduri ya mukinnyi yaje ati ko tumubona muri Kiyovu ko twari tuzimo okwi akagenda byagenze bitubundi ko tuzimo ngenda y'Imana Eric ajya muri Reyo ubundi Frodoir yaje ati turagira ngo tushaka ko tubwira background yawe cyangwa se ubundi Frodoir ni muntu ki nahereye aha nageze muri Kiyovu bigenze gutyo nturutse waje kuba umukinnyi gute ubundi tubwira naho n'ahantu uvuka byose tubwire no nimba koko na primaire aho watangiye gukinira ubundi waje kuba umukinnyi gute murakoze cyane muri rusange nitwa Mugira neza Frodoir niyo mazina yanjye ababyeyi banjye niyo mazina yanjye ababyeyi banjye banyise rero mu rugo akaba ari Nyabihu niho kavukire hariya hafi y'akarere oya Nyabihu ruguru ya Bigogwe gato Nyabihu ujya za Rubavu bita kabatwa niho mu rugo neza Nyabihu ariko nyine ati mwatangira kumbaza ngo mbese ngo Nyabihu ni gute yava umukinnyi nka Frodoir barahava abatara nyinshi cyane nuko nyine amahirwe batajya bayabona rero muri rusange kugira ngo Mugira neza Mugira neza w'umukinnyi hari processes biba byaraciyemo nyinshi cyane nyine muri primaire nk'ibisanzwe nakiniraga mu rugo ari amunyabihu
kibuga cya Bigogwe muri karitsiye hari ku kibuga cyo ku muhanda abantu baca rubavu ari kibuga baca kira nicyo nakiniye ama interscolaire mu primaire na secondaire turokome superiore nibwo naje kwiga hani Kigali niga Portugal oya rwarutabura Ambuye no bibi. Eh ariko kugira ngo nyine ngo mpaze na mfite grand frère wakundaga umupira bita Kivara. Niwe yaravuze tuyo kuko nawe yari yarakinye umupira gatoya akina muri Kiyovu gatoya. Yabonye nyine wo umupira waramunani yaravuga ati nshobora gufasha petit frère nawe akaba yazamura impano. Nibwo kumfata nyine araza aranzana turabana ko yakoraga hano Kigali. Hajya nkina nyine ko bari barambwe ko Portugal ari cyo kigo cy'abanyamupira nkuko mubizi haciye bagishweka bambonye nibe n'abakinnyi benshi cyane ntakwirwa mvuga ko nanjye rero naraje ndakina nasanze abakinnyi bakomeye cyane ariko mbere yaho yabasanze bande mbere yaho nyine kugira ngo mpaze na yabanje kunyandikisha nyine muri Esperance Esperance Kimisagara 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 niho yanjyanye ranyandikisha njyamo ndakina mara kumenyera gatoya ntangiye kwiga none nyuma yo kwiga icyo kigo cyari gifite abakinnyi benshi pe bakomeye umve bandeko yarahize abito aba beto twarakinanye bahozi yabaki bakinaga muri cyo cyo gihe banarisisi bazuberi umva ni abakinnyi bakomeye cyane rero nanje naje kuyisanga nyine mu kigo cy'abanyamupira nkanjye nk'umuntu wakundaga umupira biranyorohera cyane baramfasha nyine turafashanya ariko nibwo nanakinaga muri Esperance mbasoje amashuri uko nguko nsoje ishuri njya mu rugo ndatanya biho biba ngombwa ko nyine mu rugo bambwira ati wowe niba ushaka gukomeza gukina umupira n'ubundi tujya tubona ubushoboye ukina mu cya kabiri shaka ukuntu ujya kwiga igisenyi ukomeze kuko naho ni mu banyamupira kuko ni hafi yo mu rugo Nyabihu na Gisenyi na n'abaturanyi ni hafi cyane ni sengsa kwagira uvuye mu rugo nibwo nahise manuka niga kaminuza nyine cya kabiri wize muri UTB ariko nabanje guca muri Scandinavia sinzi niba uyibuka ikipe yigeze kuza iri guhita mu bose Rajab niwe wantoje Rajab nyine amaze kuntoza vision iranyifuza vision jeunesse nouvelle yigisenyi iranyifuza imaze wari muri muri kaminuza cyo gihe narimo kwiga muri kaminuza iranyifuza intira Rajab njya gukina muri vision ina Moses ebyiri hano Kigali wa vision jeunesse nouvelle vamo ndi mail bitere cyo gihe nibwo umukoko cha Yves Rwasamanzi yararimo kuza yakundaga kureba amace zacu cyane aranshima aravuga turi umukinnyi mwiza nyine musaba amahirwe yo kuzaza gukora test muri marine narabimusabye arabinyemerera kuko byari bikomeye havaga abantu mu ntare bakomeye iri akademi ya ntuza ya yarubona zikorubona ubwo yari ya ba Clema yari ba Clema na ba Eritier ndaza ba Clema ndaza ba Clema basangamo muri marine coach Ivara aramfasha arandokirita kuko nyine yabonaga mfite ubushobozi aramfasha ampereza lisansi angirira amahirwe umwaka wa mbere are yarangiye nkini mikino mike umwaka wa mbere hari ukuntu aramutubwiye ngo white top score wakina kuri attack naye mu cyakabiri oya nakinaga mediane umunani cyangwa icumi nkanatsinda wacaga ku ruhande cyangwa icumi ni icumi mo hagati cyangwa icumi kuko niyo myanya yanjye nyine njya muri marine umwaka wa mbere ho sinagize amahirwe nyine ngo nkine kuko urumva nari nsanze ikipe ikomeye irimo abantu b'abashampiyona mu cya kabiri kwa rubona mu intare zazamutse irimo abantu bamenyereye cya mbere gupfa kumeneramo ntabwo byari gukunda hari nkina imikino mikeya ariko returu naraje nkina hafi imikino cumi n'umwe ni nk'imikino itatu gusa ntakine muri marine nibwo hahise hazamo covid umwaka wa kabiri imikino dushoboye
uduturunwa muragibuka yego eh turunwa narakinaga usibye ko nabanzaga rimwe na rimwe ariko narakinaga tuba ba gatanu cyo gihe marine ko ba ba gatanu eh igeza aho ngaho umwaka wa nyuma ikoronira rangira azu umwaka wa nyuma rero eh cyo gihe muri corona marine kwa ko twari twaritwaye neza haise havamo abakinyi bagera mu 10 havemo hagemo vuyemo ba breze ba crema avamo amuza avamo ndekwere yagiye imbere havamo havuyemo benshi cyane na Christian na Christian na Christian yo yavuye oya yamine nasanze bavuyemo ba na Christian bwo niho bwo yavuye oya ba Christian bagiye imbere naje bakimara kuvamo eh ugavuyemo Clement havamo Blaze havamo Amuza nta Amuza muvuyemo ajugwe Idrissa sugera kuvamo Idrissa oya oya Idrissa yaravuyemo imbere ako nzi ko havuyemo bakinyi benshi ba Blaze muri leyo eh ba parfait bajya muri APR yego na ba parfait shari no no nsigara nyine nsigara ndi boss nyine usigara ba media wari basanzwe mu wasigaye ba media ni muri macika tugira ngo kuvuga ngo ni boss buriya urumva nyine ni kwa kundi nyine umutoza nyine abagufitiye icyizere eh abakinyi nyine iyo bagiye yangira icyizere arambira ati oh Frodoire uyu mwaka anyina ndema mikizere arambira ati mwaka ngomba kuzagukoresha urasabwa gukora cyane nyenda agenda nakora cyane nkuko yabimbiye nyine kwa icyo gihe nta nubwo nakinaga mu hagati rimwe na rimwe aragenda nca ku ruhande muhaga nka 10 biza nyine kurangira aba mediateur benshi bagiye ba Blaze ba Parufe muhaga ati tuza dusigara turi bakeya nibwo yamfasha arambira ati rero ngiye kukubakiraho ekipe mu hagati ari vubi kubwira rwa Samantha njyamo hagati kuri sisi ngira na season nziza unatsinda yego wagize season nziza cyane kabisa ubwo no wari umwaka wa nyuma muri marine yego muri marine watsinze haje bitandatu cyane bitandatu bitandatu rero ko kubwo kwera ko Kiyovu nyine uwo mwaka nibwo nayo nayo nayitsinze nyi tuyikura amana tatatu rubavu yego ubwo mwagije na Kiyovu utsinda na Rayo Simbo utsinze cyo Nazareyo Kiyovu nshidikanyaho tuza gukina na APR hano mu cy'amahoro tutsinda kimwe ku busa tutsinda kimwe ku busa ari njye ugitsinze ndakeka niho bamboneye nyine baranyishimira bete bwifaranga baranshima baranzana kubera imana nabwo nje naho nyine akazi ngakora neza ni ukuvuga ubu marine wakinye seze ebyiri n'eshatu ngo iyi ni seze yawe ya kane mu cyiciro cya mbere ni ya kane sibyo no kugerageza ukuntu yakinye imyaka itatu muri marine kongera yiseze wangira twese ngo wa gatatu oya twese ngo bazemo imibiri oya nakinye itatu uruzi n'umukinyi ufite seze nyinshi mu cyiciro cya mbere muze ishadi ntabwo munsi y'icyenda oya ntabwo arusha ba GGS yegora oya ndi kuvuga nyine mu bakinyi bafite imyaka iri hasi ubwo akinye tensera akinye na marine nta nubwo yarusha Idrissa ariko ni tege Idrissa ni umunyisingo Idrissa ari muko Idrissa afite sezo nyinshi ugera uzi Kigali cyo muri Kiyo muri Kiyo ubwo nguko byagenze muri make urwo ni rwo rugendo rwanjye rutoroshye muri football urugendo rwa Frodoire muri football kuva ari umwana aje i Kigali arakinye muri za premier muri Esperance Vision Jeunesse Nouvelle Marine araje aze muri Kiyovu uje muri Kiyovu rero ukimara kubona ko wasinye ikipe ya Kiyovu Sport wowe ubwawe wahise utangira gutekereza icyo ubundi kwanza uvuye mu ntara ndetse ko wari wabanje kuba i Kigali simbumva akazi ariko gatanje muri Kigali none waje mu ikipe ya Kiyovu itandukanye na za Kiyovu twabonye mu yindi minsi Kiyovu ishaka igikombe Kiyovu ifite indi gahunda itandukanye na za Kiyovu twabona kazaza ziri hafi no kumanuka wowe wahise utekereza iki kwanza iriya Kiyovu nyine urumva ni ikipe yari ikomeye yari yaragaragaje urwego mu mwaka ushize yabaye iya kabiri urumva nyine kuza muri iyo kipe ugakina njye ntago nabihaga amahirwe pe ariko njye mu mutima wanjye njye navugaga ko ngomba kuza gukompeta ngashaka umwanya ubanza ntago nigeze ntinya ba Bedi ba Picuko n'abakinnyi bari babaye abakinnyi beza muri uwo mwaka baranahembwe ariko ntago nigeze mbitaho njye ku giti cyanjye narakoze
nza ndi kuvuga ati ngomba kubanza byanga byakundira Mediane ngomba kuyimeneramo gusa nyine kwe ntago navuga ko ari ku bwanje ni Imana kuko Imana nyibikora n'abantu nza muri Kiyovu bambwira ati se uzakina koko ndavuga ati nge nzakina tunzahangana be ndaza kwera Imana nyine urabona Jijian umukinyi mwiza Picu umukinyi mwiza Abedi umukinyi mwiza Barama Barama n'abakinyi beza Mutiaba umukinyi mwiza kuza bura ukameneramo ukaba wakina ni ibintu bitari byoroshye ariko nyine naraje mbona kubwo umutoza aranyishimira akunda system yanjye hanyuma rero kubwo amahirwe ubona biciyemo biciyemo kubwo amahirwe ubona biciyemo champions league irarangiye no kuvuga ngo umupira watangiriye mu gusaba test muri Marie ubundi atangiye katuba ko atangiye muri Visage Genesis kuko ngo atangiye dito abana Mary Peter ajya muri test Marie ngo wenda muri Esperance yari academy Esperance yari academy iragwa yari nka centre ubundi Visage Genesis uvera ko na Scandinavia ni twayivuga nubwo ari isanga ya muforum ariko nabi yatinze nayo hajye yagiye abahungira cyane cyane yaragiye Scandinavia yaragiye kuko nyine yabakobwa uwo mwaka baratwangiye bahita bafata abakobwa yavuye yavuye itajya abakobwa itajya abakobwa sasa ubwo rero utangiye gukina imikino uratangira uravuga ati ubu ngubu byanze bikunze hari imikino irimo ngomba kuzajya ndara ndota ku buryo umukino ngomba kuwukina nkawukana ubundi muri shampiyona ibyo ngibyo bijyanire rimwe no kuvuga akenshi abakinnyi y'umukino avuye mu kipe zo hanze ya Kigali kwiyadabuta i Kigali yarya binyine usanga byanze akaba yavuha nk'ari ari best player ariko yagira mu kipe z'i Kigali wenda ugasanga biramutonze kakaza wenda mo n'akantu ko gutinya ugasanga wenda nk'izo match uri kuvuga nini rimwe na rimwe nk'umukinnyi akavuga ati gende coach ndarwaye ntushyiremo tubwire wenda nk'ikintu cyagufashije kwiyadabuta direct kuba watangira waza gukina mu kipe nka Kiyovu yari isoje ku mwanya mwiza warangiza ukiyadabuta nyine bigahita bikunda byose cyane izo match nyine ukazikina ziyaba izoroshye nini ukazikina donc nka strategy wakoresheje ku buryo nk'umuntu ibanga umuntu ashaka kuvuga ati sura mwana waje agahita afatisha Kigali byageze ibanga wakoresheje ugatuza mu Kigali ugahita ufatisha ariko nturi vuga byose kugira ngo utazakuvumbura tukubajije urabona Fisto mwavanye i Rubavu ariwe mukinyi tuvuga ko ari umukinnyi wari mu bakinnyi bavuye i Rubavu baje gukubita babandi bo bavuga ati bangaho bayi binagiye gukora ni ibitangaza na Frodoy twaramuvuga ariko kaza ma second choice ngo mahitamo ya kabiri kano kanya ubu ngubu turi kuvuga Frodoy mbere yuko tuvuga Fisto ngo akoreshe nire uvuye mu ntara uje Kigali uri adapse ndetse ubu ngubu n'uno mwaje bakinnyi bagomba kubanza mu ikipe ya Kiyovu Sport ibanga nge navuga nakoresheje ntarinde ni nabaje abakinnyi bamenyereye mu mujyi wa Kigali mbaza abakinnyi bakuru kuri njyewe ndababaza bambwira ikintu uko nzitwara nyine muri Kigali kugira nkine ikintu cya mbere bambwiye ni discipline ko discipline kureka nyine urabizi muri Kigali abishuko byinshi cyane barambwiye ati kugira ngo ukine muri Kigali biriya bintu uzabireke kavugira ati inzoga nibe bishyira pembe kandi barambwira ati Kigali bakora imyitozo abatoza batanga imyitozo mikeya bisaba kuyongereraho gukora iyawe igiti cyawe ku ruhande urumva rero ziriya match warumbwiye kwa ziriya match zikomeye izi ni match nini ko njyewe nari maze APR twarayitsinze njye wayitsinze uri muri sport twatsinze ndi muri ari wowe uyitsinze utsinda na Kiyovu utsinda na Kiyovu rero Rayon Sport twa twaratsinze Arena Retour. Rero nge ntabwo banagiraga. Kuko nari maze kumenyera. Nyine wumvaga icyo yoshe abantu ngo ntikize. Gusa yenda ikintu cyabanje kungoraho gatoya. Ni abafana. Muri ndi w'umufana. Ndi w'umufana ko kujya guhura na Gasenyi Eva. Yego. Ivumbi riri hejuru. Abafana kuko nibo bangoye kivugira abafana benshi cyane. Kiyovu na Rayon Sport nawe ni uko nguko nape ni uko nguko abafana rurarutsa kugukina nibyo byangoye kandi noneho n'ikigeretseho ni amakipe pressure y'abafana barambwiye ati ngo iyo ukoze ikosa gato abafana hariya barasakuza ku buryo baza niba bakagukubita barambwiye ati yice noneho barambwiye tujye gukinira Baryogo uzakine nawe noneho uzamanuka bagutuka
numuntu niwe umuturiye mu rupango rwe akagwa player yoza to kumara dufite eh rero urumva nyine discipline niyo niyo yatumye nkina igera sironjo gatumika wa muntu we banze numike kamaze kora basoma kutuzi tugaruke mu kanya sibyo fo yes kamaze numike no bundi rekonda banze mbere kuri jia sana Antamere kuri jya sana mu gakombe jya sana mu gakombe iyi se yingi ni ya mbere ronze kandi kurikira ugura amafaranga 200 yingi kambanze suza umutara mu bita udukurikiye by the way yitwa Pascal wo kuri parking Pascal ndira disi ijuru twabuye arambira ati giye mu nda sport zone cyane eh ubwo arambira ati nzambire kara gasore mukorana muze mba icyo bita chicken leg mu mutumo kandi duhari Muze Pascal aramukavuga kabisa mbira ati ngurumva yakoze ijoro ko twahavuye nubundi gish eh urumva komeza tubyera kimwe urumva mu kagoro Pascal rero arambira ati rero ndashaka ko uza kudusigira minota 5 ukadubwira transfer ngo ndashaka ko uza kuma transfer reka maze mu kubira transfer abantu batari bazi muga ni burayi yego so bonye ko Messi yagiye muri Miami ze Dimaria aramusangayo Dimaria aramusangayo Dimaria yasaze witwa Adama Traore arakurikira Karim Benzema arajya mu Barabu yarajya kwa Al-Ittihad kwa ko mutoza wa Nuno Nuno watoje Traore muri Wolves nugiye kumukinira Dio wese avuga ati ndashaka uyo ngoro kanta rajyayo witwa Cristiano Ronaldo deja aravuga ati ati natinyi isi yose nari tinyi abakinyi bose ati mugiye kubona no mutakije kwa baraza muri Aziya undi rero indi transfer na BK ita ikipe Liverpool iruka yagiye muri Werder Bremen deja muri Werder Bremen niho ari Pascal wazumije transfer mukanda gwiza mu Rwanda. Jia sana rero amafaranga 200 aho wajya hose ku mabutika ama restaurant ya mu marangizi bari ubwatsi. Hose. Ugende muzigure nakantu gatwarika. Fata shere wa kuri wa gatanu. Je no gatwarika. Mutemberane muri Car Free Zone ugende umubwira ati. Umubwira ati soma ho fu. Urumva nka Frodoari yavuye muri cross gakonje rwose abantu tukinaga mu rwose Frodo akaba kwakwizuba nyaka kajika nta muntu katasaide eh rwose akarasaide rwose abantu bakagure ibintu bigende neza cyane kabisa ubwo Pascal mubwira ko witwa mugenzi ibyemvini nawe atazakomeza nyana kiyo na kipe cyo vo sport kipe zimo police nifite amarwe menshi iramutegereje ko ari rwovu ngara za mukasinya kwari fiakre we ari mugira hera fiakre we fiakre mugira arashaka kora mu kipe ko 95 asa nkazana sohoka 95 rakina Kigali muri ariko si ikipe ya police niyo igomba kumwegukana kuko nifite menshi ani ni police kuko ikipe ya APR yayiciye miliyoni 20 ikipe police police yiciye 20 none yiciye 20 baramubwira ati rero ubwo ni staff technique nyine yahuye nayo kora ko abapolisi bari muri biro bya graduation babandi bahaye amapeti ubuyobozi bwa police n'ubwa bwagi arabwira ati rero ngewe mumpe 20 baramubwira ati se 15 ntabwo zirya arabwira ati rero kamana bitekerezeho wenda tuzavugana nyuma yakosha nizo kandi urumva ariko ikipe ya Rayon nayo ikaba iri tayari kwera ko yitegereje se bwato se bwato rero ikipe ya mukure mukure iki sinabwe nanditseje bundi ko yiciye miliyoni arashaka guhembwa miliyoni ngo bakamana recruitment ya miliyoni 15 mukura ngo ati rero kagabanya ibintu by'ubukene tukwere bamukubita miliyoni 7 ngo ngende babitekerezaho zo kuba fite wowe zitafite aho zigenda ubitekereza wowe ukemura ibibazo byose kuko se bwato cyagiye kuri Peace Cup finali maze kubarangira ahantu twahuriye dusesengura gakeye gake mbwira ntumenye za mu mwiza ubwo navuga ikigande cyinshi urumva nicyo ngeze bivanze ubwo rero Rayon Sport kiyovu nani mukuru amuhaye amafaranga kugira ngo reyita cyiri bikamukuru yamukubita nk'eshatu kambwira ati buryo zo tuzavugana mukuru imutera zirindwi bamwemera salaire ya miliyoni ubwo rekwite mu bibazo ngiraho nk'eshatu ntenye gutyo kugira ngo abakinire yes indi transfer Vincent Amahoro ntago azakomezanya na mukuru kugera cya 95 arajya muri Bugesera kuko kuri match ya Peace Cup final Eric Shimana ari imanukiye baranavuganye ikimenye imenye match kirangira amaze kwambara imidari we ntago agiye mu nama y'abakinnyi kuko yasabye gukora na Eric mu modoka arambwira ati ngwino wowe gushingira muri Bugesera karakeneye pe ndatinda gwifaranga urumukinnyi ukuze ngwino tuguha ubwatsi yo kuvuga ngo mu tumanutse ibyo bireke turagwise ubwo rero muze Pascal hariya kuri parking mukanya ndakongera izindi nkesha tuzimiriro eh ariko iya foro yo ntirimo kuko aracyari umukinnyi wa Kiyovu ariko ikipe zitokeje
Ukajya kuri wayeshatu akadomo play gorilla games akadomo com ugasanga ahanditse GG jackpot ugatosanga makipe 10 mikino 10 zo twaguhitiyemo rero wowe uragenda kugura prediction yazara nuko imikino yarangiye resultats z'imikino zarangiye wowe gahita wirira miliyoni 10 nta kabuza kabisa tugufitiye sangiza ndetse na nyemeza ariko kandi Saddam rekamanze muri kintu ubutumwa Baga intracofits ingufu limited na matera dodo na matera dodo mu Rwanda form in Rwanda form matera Rwanda form dodo mayiraza nyuma turagaruka mukanya intracofits ingufu limited na turagaruka amazi naye amazi Rwanda form nimba bona naye amazi umenye ko ntaruhutse ingufu limited matera Rwanda form ndetse na intracofits Super Flesh bakuzana ikirungo kitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi ni kirungo umworoza avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworoza batangiye kubara amafaranga Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara Hamwe n'uruganda Ingufu Gin Limited dufatanye gusangira ibyishimo twisangira inzoga zengwa n'uruganda Ingufu Gin Limited zimaze kwirahirwa na benshi mu guhuza benshi mu baturarwanda no mu karere nyuma yo gukundwa kwizo mwishimiye cyane nka Lady Warage Ingufu Gin Castro Gin Gin G&S Club Whiskey King Vodka Medom Arabian Gin uruganda Ingufu Gin ubu noneho rwabengera ikeri izi nazo zikaba ziri ku isoko mu bipimo bitandukanye harimo New House na Hometown nutegura ibirori bitandukanye Ntuzabure iminsi inzoga dore ko ziboneka mu gihugu hose duhamagare kuri 0785 30 81 52 cyangwa kuri 0785 30 29 52 Ukubiri no kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereze kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba Gura matero tavuya huri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa dusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose ryama neza kandi uryama heza uryama kuri matero ya Rwanda Farm Rwanda Farm le paradis du matela Rwanda Farm matera nyarwanda Yes twe turagarutse rero n'umundi mu kigano Sports Zone turi kumwe na Mujyaneza Frodoire umwe mu mediateur ngiyewe b'abanyarwanda bitari kuvuga ngo nuko ndi kumwe nabo nge nemera gukora n'uburyo c'est valeur de democratie n'uburyo azamutse n'uburyo azamutse bitabyumvikana ni direct uko bitatu muri marine buri muntu uva muri marine akakubita imyaka mica gatangira agaruka ikiga n'ubuvuye mu ntare akenshi uzabicungure ari kuvuye mu ikipe uvuye gatsibo uje kwiga primaire na uramanutse urukumva giye Scandinavia Scandinavia gutije visa jeunesse nouvelle ubakubura ko bisemeri biteri byonyi naho nyacita yumva Esco Foro ni ikipe y'indezo ku mafaranga ikipe kuguza ikipe cyafite ko naciye henshi cyane usa nibyarangiye byarangiye ariko ubyarangiye by'indezo naciye na Che Esperance in Che Scandinavia na Vizi ntagari menshi cyane ariko amakipe atatu yonyine uvuga icyo gihe ubwo Esperance niyo yakaba Esperance niyo yakaba ifata indezo nimba ariyo yamushyize bitego n'uwa musinyishe lisanse mu academy niyo ufata indezo ntabwo ari kuvuga ngo nuko ahereye aha nyine ariko ubwo ikibazo hari igihe usanga n'ubundi ikipe watangiriyemo nta document ifite ubu ngusu rero banza utanga dutanga bakuriye mu academy kitwa MFTS Manga Football Training Center iracyabamo isenyutse bahita bajya muri The Winners The Winners rero niba afite cyo gi ubwo ibasinyisha nk'abana giye guforoma kuri ikipe ya Senyutse nabasugira bose rero nuko byagenze buriya ngiye kuntu njye mbyumva ngo nyine yugize amahirwe ukabona nk'ikipe hanze amakipe yose aragabana ariko ntu bagenda bagafata ariko bakumvikana bakagabana hanyuma rero sasa turinjiye mu gice cya kabiri
Gye cyose cyambere ndi bukubaze nubundi. Cya kabiri wo mwibarize ngenda bazi cya gatatu. Gice cya gatatu. Cya gatatu uri tayari. Afite ibazo byinshi cyane. 12. Yo gice cya kabiri cyose cyambere ndi buzokubaza. Frodoari nk'umukinnyi byanze bikunze hari gihe hari match ijya gukina ukavuga ati iri ya match ibura nk'icyumweru kanyo ngo ati ngiye kumucanga, ngiye gutera za rebero, ngiye kujya. Pompaje zikaba nyinshi. Eba rwo kuri umwitozo mwinshi. Ndetse iyo match none wanako no umwitozo ikakugora. Match yakugoye ukavuga ati iyi match muri champion uki uri muri Kiyovu Sport ariko. Uyu match yakugoye muri Kiyovu Sport ni iyi. Ni match ya Rayon Sport. Iye. Match koko uno mwaka nubwo maze gukina match shatu. Eh kara tournament twakinye ka Made in Rwanda. Made in Rwanda. Ya finale. Ira match nyine urabona. Kiyovu Sport ni ryo rushanwa ry'igikombe yari yitabiriye kandi kanagira finale. Nibwo yari igeze finale. Yego. Umuyobozi nyine abayobozi bawo kuko ari ubwa mbere bari bageze finale Juvenal akiyobora we yaraje nyine aravuga ngo iki gikombe mu mbabare nicyo cya mbere ngeze kuri finale sinzi niba mwibuka amaseremoni tuvantu twaraga moto zari imbere iburira match niyo yangwe noneho kwitara yarangoye umufana mwinshi cyane stade yari yuzuye ya match niyo yangoye gusa nyine Yuki mara kugera mu kibuga byose bihita bishira. Yari maze gushyuha ubundi akabakabaye. Ari kabakabaye. Uri maze gufata baro. Ubundi yo wakwatse baro. Ya mbere ukayitanga. Kabakabaye. Ya kabiri ukayitanga neza. Ya gatatu ukayitanga neza. Ubundi wotse baro ya mbere. Ya kabiri ukayitanga neza. Ukajya nko muri duel ukagira chance ukayiganya. Nkumuka se baro match birangiye. Utanga ro pass muri vide neza mu cyane. Match birangiye. Wagiye. None nimufite umufana gato koma mu mashyi. Pass wigijeje. Zirakuririmbye none uri. Wawinjiye muri match. Bwa byarangiye na ntabwo bishoboka. Hanyuma ngo ngiye byoroshye ndaza kuba mbijyeho nyuma. Adversaire umukinnyi wahuye nawe ati uyu mukinnyi nubwo match irangiye. Naba nimero 10 aba. Ngo ngubwo wenda nk'urugero rwa Fini Bambirizi ni Jaber. Muri iyo match se? Oya. Mu mikino yose wagiye. Mu mikino yose ukavuga uti turi umuntu kumufata byarangiye. Muri mane nta kibazo utekereza uwo wakinnye nawe ukavuga uti uyu mukinnyi. Iyi sezo twakinanye. Ni Abedi niwe wangoye. Abedi niwe wangoye muri Marine. Abedi niwe wangoye pe. Abedi aragora. Abedi ahantu abera mubi. Abedi ni umuntu mugufi. Afite imbaraga. Kugwa biba bigoye. Kugwa biba bigoye. Noneho ni mugufi detante ni waba uri muremure ute gasongo siwe muri fateri muremure tugira hano mu Rwanda ariko ntiyamutanga kuri baro sinzi niba mwarabibonye kuri match yatsinze cyumwe defense yarutse igitego cy'umutwe harimo banunze urumva ajya nemiriye bani bayiragire Said rugire Said ikuna reye yari umusimbukanye na kimutsi ya Bedi niwe wangoye kandi Bedi baro yashyize hagati y'amaguru ukaza arahagarara ukuntu ahagarara wowe ukaza ukineneka rwose ntabwo wamusunika ngo oya bedi niwo mutiratake ngo umufatishe aha hanyuma rero sasa mu bakinnyi bakinanye ubundi si ubwo mu bakinnyi bakinanye nange ukoze umukinnyi mwiza wakinanye nabwo ati uyu mukinnyi avuga uti mutara uyu mukinnyi arafasha cyane sha ndemeye tena ndagaruka tena muri Kiyovu abedi ndamugarukaho cyane ko twarakinanye abedi na pico barasayidira cyane niyo bakinnyi bivuga ati abakinnyi bafite mu kibuga n'abakinnyi yenda bagenzi banjye nabo babivuga pe Abedi ni umuntu ugufasha nyine ukabibona ko agufasha hanyuma tukiri kuri icyo ngicyo nubwo navuze ni ngenda aza muri pariti ya gatatu nta kibazo baza hari ukuntu tuvuga duhora muri deba ngo abakinnyi ngo b'abanyamahanga ngo nibo bahatari cyane ngo urabona ngo badahari ngo ikipe iragwa waje muri Kiyovu noneho wari bashingira mu ikipe ukinana nabo nyine hari ukuntu abakinnyi b'abanyamahanga aza ari umukinnyi mwiza akaba yafasha umunyarwanda kuba yazamura rive cyangwa yazamura urwego wowe gukina nabo ari abagabo babiri ubari inyuma mukorana nta kintu byakunguye nubwo tujya tujyana n'ikibazo cyo guhita akompara kuko ari ikintu kipe y'abanyarwanda gusa nta kintu mu kipe y'abanyamahanga ari abantu batatu gukina nabo ari abagabo ubundi imbere y'ababedi inyuma yabo ari inyuma yabo inyuma y'ababedi na pico wowe ubundi uratubwira uko biba bimeze none tugereranyije ku ikipe y'abanyarwanda izi kugenda izamura abakinnyi kandi bagera i Kigali bakagira ikintu bakora n'ikipe y'abanyamahanga beza mu Rwanda dufite buriya rero ni amahirwe buriya mu buzima kugira abantu b'abanyamahanga nyine ugira ikintu wigiraho buriya ngewe ba Bedi nabigiyeho byinshi cyane kuko nyine abanyarwanda yego sinimba pinze ariko twese tuba tuziranye nta makarite usanga nyine turushanwa aho bari make cyane ariko buriya bari abanyamahanga ari karite baba bafite zindi zihariye urumva
rero ngiye kuri nge ba Bedi na Picu nabandi na Bamutiaba na Bayirisa burari ibyo nabigiyeho na bakinyi beza ari nyine ari kintu babaturusha ntago cyabura gusa n'abanyarwanda tuzu umupira pe kandi turanashoboye nyine gusa abanyamahanga bafite izindi karite ba Bedi na bakinyi beza basayidira barasayidira pe uvuga mvugo z'abakinyi kuri discipline kuri discipline aya munyamahanga buriya cyangwa se igihe buriya discipline ni igihe buriya regarde umuntu wese uri mu gihugu kitari iki mu bitwara bitanga ari bose buriya munyamahanga munyamahanga ari bose abanyamahanga kuri discipline discipline yabo discipline yabo abari nkeya ariko nyina hari nabagerageze yego icyangombwa munyamahanga ikiri nuko amushyira mu kibuga akakazi ke kamukamunanira ariko mu gihe ajya muri izo desire ziwe akaza match akayitera neza akagwa umusaruro wa mwatsi rero nta kubuza biba bihagije ubundi umunyamahanga nicyo ngicyo abasabaga cyane umunyamahanga ni diferanse ni kinyuranya kandi uzajya umunyarwanda ujyanze ngo akore ibyo rero ko tujya mu cyiciro cya gatatu se ntabwo twabanza kuko twacishijemo Intracofid gira ikintu ivugaho nanjye ndaza ku ingufu igihe abanza asamaza akabazo kamwe nawe tugahita tujya mu cya gatatu ikibazo cya gatatu dusobanurira abantu ziriya porodagiti ubundi dukomeze byose icyo nshaka kukubaza ntabwo kigoye kabisa amakipe yose waciyemo ushaka kuvuga no muri esperance nta kibazo niba bakinakina n'ubu ngubu wenda nta kibazo ngira 11 bayo bezahuye nabo cumi n'umwe batababakiye icyo sinari kugisoreza ok nabyo nta kibazo turaganira anabitekereza ariko nanabapanga da nta birenze mu izamu si kimenye se buri oya ariko kubwire Zaire Rwanda Jade kabiri Serumogwa gatatu Felicie, voilà, c'est le marine. Carnaval, axe central. Thierry na crème. Je suis un peu plus de temps. Ishimwe Fisto. Urundi ruhande. Ugo Fisto yagiye 11. Karindwi. Ugasuye karindwi no kuri point. Karindwi. Ngende nkwibutsa se abakinnyi wenda uze mugenzi se mwagira mwakina. Mugenzi ndamushyira imbere. Ari ku ikintu. Mugenzi amushyira imbere. Karindwi se. Sasa se mwakina n'abantu Rudier. Kuri karindwi ni Rudier. Umutoza yaba nde? Umutoza Samantha. Rwasamanza of course ubwo izamu ni Zaire Rwanda kabiri ni Serumogwa gatatu ni Felicie kane na gatanu ni Thierry na Crema Frodoara akabakina imbere yabo agakina Picu na Bedi abataka ni Nordier ni mugenzi Bienvenue na Fisto Ishimwe ubonye se uwo bita Jean Mirembe chicken irengera kumba ibyo bire ahubwo ibyo bire akumba gira ukuntu bikurikirana rwose umuntu adapfira hano rwose impamvu rero uvuze na chicken leg nanjye nzamuha ikiyoga cyitwa midoro azagishyira umuntu baturanye kuko ntiyayibasha uzayiha umuturanyi kuyifataho gutya nyine nta kibazo ngo twebwe nzagushakira akamatera Rwanda fomu cyangwa tuzaguhesha izasa na 9 ndyamo nta mugongo ntacyo chicken leg ukimara kuyivuga kugira ngo ibe ifatika indi kabisa ufata ko bati iyi ni inkoko ni ukuguruka inkoko ni ukubanza kugaza muri super flash narayibonye ejo nateruye ibiro 50 bya intrako wumvise uburyo iremere ase mirembe arayizi iriya intrako ibihumura kubi rero iriya intrako none se mirembe yazana ya chicken rero gatari zijya intrako ya chicken rero n'ibitayishize muzi urigaragaza cyangwa uri kugenda hamanuka ubwo naho gutaha nta kibazo ko turi kugenda cyangwa intrako fix kumutera isoni mwamufatiranye mwembe oya ntabwo ari kumufata arabizi ndakina yobewe Intracofit niyo kuvuga kenshi nifata neza Intracofit ni ikirungo kivuga kiva muri super flash mu ruganda super flash gituruka mu ruganda super flash twakira imifuka 300 na ivuye he katikati ku nyanja y'abahinde icyo kirungo rero kugiye inkoko mu byumweru bingahe bitatu batangiriye Nuko abantu batangiye kukubaza ati inkoko se nangahe
ugabantu bakirangura ibintu bigende neza cyane igibite igi muhundo bari guki ubwo rero twe ntacyo mutababwiye murangure ikirungo ya Trakofits majya mu Rwanda Super Fresh kituruka ku mugabane burayi ubundi ibintu bigende neza ariko tunafite ingufu gine rimwe ingufu gine rimwe mu Rwanda rubanza rukanikurikira kwenga ibinyo bw'icumi mire iyo bw'icumi cyane ariko reka reka urava ngo n'ubusinda na bira bibira bihuza inchuti Reka ntamuntu yibashye sinda ugashira inyota. Mugende murangure uyu munsi kwa gatano. Kumara inyota ukaneze. Kwa gatano mugende abantu bashaka gucuruza neza. Muri hano hafi mu mujyi wa Kigali. Mujye kwa mamakeri hano nugera ara ku isoko rya Nyarugenge. Uvuga uti munyereke kwa mamakeri ku ingufu gine. Uramusangamo rwose ku nzobe nziza cya. Sibyo nabonye Rabiant amakarito bamene. Rabiant n'ubwatsi mukanya ndabandi yo tubahurire abantu batanu ba mbere ndabatameza ubwo ngiye gutameza mukanya. Jeff anzanye telefone aba batombore. Mukanya ndabaza ibyo bibiri. Ubundi ejo nzazi bakabukire kuko kuzuba rya saa 3 ngeza. Ejo mu gitondo nuko tugomba. Ruvuga ngo wariye amagi ukagira inyama zimwe ko ari Trakofits ukarenzaho Kamedo ko mu ingufu gene limited. Ugahita wiryamira kuri Rwanda Forum hari ikindi ubabaza uno munsi ndavuga amaturanyi ba Kigali kugira ngo babihutisha uko 15 na Nyamata urasanga nitwikire foro rwose Kanyemera Jean Marie Vianney Mbabazi Muhoza Angelique abo Mugisha Epiphany Emmanuel Solange Rwamagana urasanga Mbonigaba Tuyishimire Donata Claude Donati ndetse na Uwimana so ukamenya ko Rwanda igufu gene limited rero nirwo rufite amashinwa y'imbere mu gihugu yose yigara kugira ngo 99% ibutarihuye muri no minsi ndaje mbaye proti abantu bari ikirehe ndabakubita proti amatariki tugomba kuba tuhari tuhabaye igare rivuze ubuhuha hanyuma rero hari umuntu urumbajije ngo kuki ngo ibindi bihugu bikina ngo playoff kandi musubize ni Pascal ukambajije aya nyereka ati se kuki muri Bundesliga bakina playoff nuvuga ngo ni itegeko rya competition babashyizeho mukamuhurugira nka hano mu Rwanda rero hano mu Rwanda batumanura amakipe abiri ahandi bamanura abiri nuvuga ngo abiri ya mbere aba yaramanutse noneho ya yandi abiri noneho asigaye akajya guhura n'amakipe abiri yabaye gatatu na ya kane mu cyiciro cya kabiri ubwo yaba ari Gicumbi na India Squad Gicumbi na Vizio izo kipe ebyiri ubwo ni ya cumi Gicumbi na Vizio yahitihurana yahitura na Bugesera na Rwamagana City yes yahitura na Bugesera na Rwamagana zigakina agahomanda we agatournament ebyiri zigakina zamuka no muri Tanzania niko bakina niko rero playoffs zimeze ruvuga ngo ni igihugu kimanura ebyiri direct none ebyiri zisigaye zari zamaze kuvaho zikajya gukina n'amakipe nanone yo kuzamuka yatsindiye ku mikino yanyu noneho bagahita havamo ikipe zizamuka niyo mpamvu rero abonye ngo playoffs muri Bundesliga zigomba gutanga twigire rero muri tujye muri TikTok Rwango game tujye gukina ku nimeze rero mugeze neza fundo wa ariko sinara kubaza na yahe mafaranga menshi wahembwe muri kariyeri nk'umushahara avuga ati yangaya kabisa menshi ndende kwehembwa ubu ngubu Vuga umubare kugira ngo ibisambo bitagutera vuga ati ari hagati yayo nayo vuga ati wenda ni hagati ya 300 na 400 nuvuga umubare exact ni muri 400 kumanura ubwo nayumvise niyo rekire tema wariye ikakaye kurusha izindi si tushaka umubare uvuga hagati muri range se Ubusiye hagati izi nizi zivuga vuga hagati izi nizi aya nta kibazo mwe ahubwo prime prime sala prime oya prime bihari y'amafaranga yajwe bati prime ubusi ya match batsinze rero ni ya match batsinze rero medi ndwana none ngo mutujye gukina rero umeze gutya ndajya mvuga ibintu bibiri wenda mvuga ati wenda ni kiyovu cyangwa riyo bitewe n'uko umutima wanjye nicyo kintu ukemera urabo tuvuga kimwe nyine ngo urajye uvuga ijambo rimwe gusa twagiye rero mugira neza for FC Barcelona cyangwa Real Madrid Barca Rayon Sport na APR ziramutse usanze abaperezida bayo bicaranye bavuga ati turagushaka bafite ibingana miliyoni zingana nyinshi kandi byose usanga ari byo byifuzo byawe wajya mu iyi APR Adidas cyangwa Nike Adidas Cristiano Ronaldo cyangwa Messi Messi English Premier League cyangwa Spanish La Liga Premier League Simba cyangwa Yanga Yanga Ubugari cyangwa kawunga? Akawunga Ji cyangwa inzoga? Ji Umuziki cyangwa gym? Gym Moto cyangwa imodoka? Imodoka Amandazi cyangwa capati? Capati Toyota cyangwa benzi? Benzi Migi na Haruna? Haruna Eee kabisa Uze fara rakotse rwose Aho karagatatu Ubwo abantu babimenye Kwa peri bimeze bite?
Oya hapere ruko buri kino hano batumva jewe nana kibasobanurira hano urunimburu mu Nyarwanda ikipe izamura impano z'abanyarwanda ndetse no buzunsa yuko abafasha ni hapere kuko nje se mitumva mu rugero rwa hafi hapere ko buzima ndeka nabi mu rugero rwa hafi uko no bwira byivugiye kedi yaba ndeke ipe nibararekwi oya hapere ni ikipe yararekwi ariko yamujye muri marine iyo bikunaniye muri hapere uje muri marine byibuke kongera ukagaruka uje kintu ukucyumva Socha. Deva uno arjun wasubiye muri ndo ruve mu rwabaza ko yagiye muri reyo. Ndifatse. Saimana do dia do dia. Do dia. Kwa ngo chipe nyarwanda se yakwifuza. Atite ngo umufana ditaye. Ubuzima good life. Ntambara n'andi rode rwose bazi kimwe. Nyine ni good life. Rose. Nimbu buze kurya inyama z'umweru. Hanyuma se ntiwatumika babandi basigaye none tukagaruka tunasoza uko iminota yamaze kuyoyoka tugenda tunagana gake gake kuri Frodoar ubungu nashatse yakubaza nawe akakubaza nawe ushatse yakubaza neza ari kimwe umwanya nabanye nimwe muri bumbazi kutubaza biranze yes ako ngo turazuze twerekeza naho hanze chipe ushaka kuba kwifura nyine turazo nyine turajya muri soft bwo twa reka tuje dukurikire ubutumwa bwa Star Times dukurikire ubutumwa bwa Matera ya Dodoma ndetse na Ahupa ubundi twe turagaruka mu kanya Kwezi uhabwe yisumbuyeho gura bonuma y'ukwezi urebe buke yo hejuru kuyuguze uguze unique cyangwa super buke ahabwe iminsi itanu y'inyongera iryoherwa na Magic Sports TV shede yo yonyine ikwereka shampiyona y'u Rwanda live mucikwe n'imikino mpuzamahanga nka CAF Champions League Confederation Cup bakunzi ba Cristiano Ronaldo ni kuri Star Times Bundesliga ku bakunzi ba basket tubafitiye na NBA Star Times Ibyifuzo byanyu ni inshingano zacu. Nk'uko u Rwanda rukwiye ibyiza, nawe ukwiye ibyiza mu rugo rwawe. Gira TV iwawe. Wishyura make make uhereye ku 11,500 ku kwezi gusa. Ku bindi bisobanuro wahamagara 079-15-94-41 na 078-68-64-54 cyangwa ugasura urubuga wa eshatu akadomo ahupapeyi akadomo rwa. Ukaba wanadusura ku biro byacu biri muri Centenary House igorofa rya kabiri. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibindi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma Yes turagarutse rero n'ubundi ariko turimo tugenda tugana ku musozo gake gake Friday urabona ukuntu irimo izuba rike irimo izuba ariko nibyo byiza izuba riri baye rike abantu bagomba gukora icyo bita kuzamura ubushyuhe. You see? Yes. Hanyuma rero Frodoar turimo tugenda tunagana ku musozo. Byanze bikunze hari ibyo ugomba kubwira hari ubutumwa ugomba gutanga. Hano mbere gutanga ubutumwa. Turi tugeze na 53 cyafite mine. Kiyovu imazemo sezo imwe. Harano mwageze tubona ko igikombe gishoboka kuri Kiyovu. Yego. Uno mugezaho harano mwageze noneho mu minsi ya nyuma muratakaza igikombe kiragiye. Tubwire ko nira mbere ko mujye gukina na Sunrise. Tubwire uko mwa dore uko mwitwa nyuma yo gutakaza kuri match ya. Mujye gutsina Musanze. Hano hari match batakarije hano. Match ya Apele. Apele kimara gutera. Eh muri Peace Cup. Hari muri Peace Cup nibyo. Peace Cup. Peace Cup nubwo batakaje kuko mbere yuko akina Sunrise muri shampiyona batsinze Musanze twatsinze Musanze tuzakina na APR tujya tunganyiriza nayo kimwe kimwe higiriye
Inyimwe mu bugesera. Mu bugesera. Bavayo bazano batsinda bibiri. Badutsinda bibiri kimwe. Bibiri kuri kigesera. Eh, ata wacyo championnat ya bugiye bagiye na championnat Sunrise. None ubwo ndabara Sunrise kimara kubatera. Narindi. Ko nari mpanze Peace Cup n'uzere ko ni championnat ndee. Sunrise kimara ko kuhatatu. Kuko cyaje mwasabwaga amanota 4. Mwasabwa kunganyiriza hariya cyangwa mu gatsinda. Nyagatare. Mukaba mwashaka soate gutsindira hariya atatu mukaba n'abagane masabwa n'ikintu ibiri. Mukimara gutsindwa n'ikipe ya Sunrise. Mbere yuko mujye gukina nayo. Mwe mwumvaga igikombe gishoboka. Unatubwira uti mukimara gutsindwa na Sunrise byahise bigenda gutyo. Mwumvaga mumeze ntawo mwumvishe ko mucitse n'ibyo birangiye. Nge kuri ngewe igikombe bura numvaga gishoboka cyane ariko kuko match twari twatezwe ni nyinshi cyane kuko twe match yose twakinaga nka finale kuva ni match kuva kuri match za police za Bugesera za Mukura bura twanganyije na Mukura abantu babona ko nyine twavuye muri kurusi abantu batuvuga ko ngo twacitse intege noneho tujye Musanze abantu baduteze match turayitsinda bakinyiriza tugaruka muri mudu ko iyo sport yahise itakaza rita tugaruka muri mudu turavuga ati byose biracyashoboka kuko ni match ya Sunrise na match ya Rutsiro twumvaga ko bishoboka twasaga kujya kunganyiriza Nyagatare kaza gutsinda Rutsiro rero ira match yaradutunguye cyane ira match twayiteguye neza nk'izisanzwe ariko nyine rezilita nizo zadutunguye kuko urabona ni ikipe twabirushije kuva ku munota wa mbere kugeza ku wanyuma tuyirusha okazi imwe yabonye igatera mu izamu ni nayo yahise ibonamo igitego ubona ko twarase na penaliti urumva nyine iriya match aba bafana abayobozi abakinnyi twahise ducika intege twese ko urumva twahise tunganya na APR ko yari yatsinze n'ibitego byinshi cyane itsinda bine gorira nako Rwamagana urumva nyine kandi APR mwese murabizi hano iyo munganya biba birangiye isigaje match imwe nawe isigaje ndi babigoye kugira ngo yakuremo rero umva twese ducika intege twese n'ubuyobozi twese twese ducika intege rero mwabona ko birangiye kuko match imwe isigaye yari win yapi kandi APR versus Gorilla byari byoroshye cyane byari byoroshye kandi kandi minota byari ku bura nyine abanibuka neza abantu nibwo abayobozi nyine basa nk'abihebye n'abafana bahise bavuga ko byarangiye nyine dukureho ko abantu bibuka abantu bararize ba nyine ibintu bitari bimeze neza nyine muri rusange byari bibabaje cyane buriya niho twatakarije igikombe nge niho mvuga niyo match ariko n'ikindi kintu cyabiteye ngewe blamingaho nyine kuri federasiyo yacu ukuntu bapanze karendiriye bakabanza gukuramo babanza gukuramo icyamahoro twakinaga mu mibyizi bahita bakizana ngo tubanze tugikuremo kandi n'ubundi twagomba gukina shampiyona tugakina icyamahoro mu mibyizi uri bukina na APR uvuye i Musanze wize ujya i Nyagatare ariko biba hari karendiriye bayipanga ugasanga nk'ikipe ihuye n'amakipe akomeye ntabwo wemenye ukora senari yawe ariko nonese muri FA Cup itura nabwo n'ikipe ikomeye ariko kandi nabwo ihuye n'ikipe ikomeye hari izo ugomba kwakira iwanyu waba ari kureka tugakomeza gukina shampiyona muri rwose shampiyona ikabanza ikavamo oya shampiyona niyo babireka shampiyona icy'amahoro tukabikomeza kubifatanya kuriya kuko urumva nyine urumva ariko rero uvuye i Musanze ukinyare ya APR ukinyare turi ya APR usukina na Nyagatare na Nyagatare urumva ni ibintu byatugoye cyane ariko babiri fair ntabwo nyine kuri Kiyovu ngiye nta kintu naba blaminga kuko match kuyikina nka finali buri match abakinnyi ntako tutagize n'abayobozi ndabashimira cyane ko nyine kuba twarabuze igikombe ni football ubutumwa twihuze ubutumwa wagira abafana ba Kiyovu Sport badukurikiye hano kuri nko mu munota umwe wonyine urahagije ngewe ubutumwa nagenewe abafana abakinnyi bakiri muri Kiyovu nababwira ko bagomba kuza tugafatanya tugakomeza tugashyigikirana kuko byose birashoboka ko umwaka wa mbere bishobora kuba bitarabaye byiza bakabona amakosa n'uwa kabiri bakabona amakosa uwa gatatu niwo mwaka mwiza wo kugira ngo baze twiyunge dukosore twese hamwe tubikosorere kandi abifatanyije nta n'ikibananira ndabyizeye kandi bizagenda neza
baze bakomeze abafana bazaze badushigikire abayobozi ntibacike intege twe turari nk'abakinyi kandi tuzitwara neza kubera imana tuzabigeraho Fodwar bari mu kize cyane kize kandi kizere kirarema Fodwar ufite imyaka ingahe yewe Nimo gusaza nimo kugira ngo ni hagati ni oya yatuye bari marasa imyaka n'ese ko 26 niyo mfite niyo je nakoraga muri 25 kabisa bari 26 yes hanyuma rero Fodwar reka tugushimira wakoze cyane nawe mwakoze cyane kunyakira reka rero dushimire buno wese wafashe umwanya we akabana natwe mu kiganiro Sports Zone Sadam nawe wakoze cyane hanyuma muze Jeff nawe wakoze cyane ku banga bw'ibyuma reka twe tusasubire ku munsi w'ejo mu kiganiro Sports Zone ku isaha y'isaa 3 kugera ku isaha y'isaa 5 Imana ibarinde